Kuzamo. Sawa. Yewe we, ko mbona ino kanazi uno munsi bishyira, ubu ndajya he tu? Iki gitondo haramutse nabi. We Didi. We yange. Ye, bimeze bite? Ntari ikinywanyi. Ah, musore. Yo. Iminsi myinshi. Cyane tu. Siko bibaye mwana. Kumana urimo urabyibuha nawe birimo biragenda bite? Ndabona Ndabona urimo byashaje urakora ibyo utuntu, eh. gushinyagura. Ndabona urimo Yes Didi ya ye Titi. Papa wanjye. Ntari ikinywanyi. Dore igisaza yanjye. bimeze bite? Nyine buriya abavuye ni Ah, umubona se shaho urabayobewe iwabo ko igikoma iwabo. Akwereka mbahereza ubuhamya bw'igikoma. Kagira inkuru ahubwo. Wowe buriya murakina. Njyewe ndabizi iwabo kwa Didi. Agakoma ni akantu ka mbere. Ariko reka mbabwire. Njyewe ngiye no mu ijuru ngasanga nta gikoma kibayo, nakigarukira ndabarahira. Ahantu ibyo nanjye uvuze ni sawa rata. Mukunda igikoma sha. Ahantu uvuze ni sawa. Ariko se buriya nta n'akariyora. Ariko rero Ahubwo tugende ariko iwanyu. rero kiriho mwabi. Mureke mbereke ikintu mwakoze. Cyangwa se turanagiheruka. Iba ari ibyo Iwanyu ngibyo habura igikoma mwana. Ubusa bukahabura. Nta gikoma nuko ahubwo mureke nicahire mwa bintu mwe. Nta gikoma ntacyo. Wowe warahindutse. Kuko namwe n'abahaye se ni mwe. Ngaho genda genda genda. N'ubundi ukiga puremari n'ubundi ni uko. Aha. Buriya nta gikoma buri iwabo bateka, bashaka kunywera igikoma bo nta gikoma iwabo banywara. Toka toka. Kanitahire ndebe bajye kunywa icyabo nabo. Nibatahe. Nibatahe tu. Ndabyumva yanjye. Edidi yanjye ndamuzi ntabwo yagenda kuri iwabo nta kintu kiri. Ah, buriya byo rero buriya umuti ashobora kuba abazi kunywa buriya kagakoma buriya kamaze gushya. Buriya yahumuriwe mwana utaragaze Kaye, aho buriya yarasize buriya bari no kugahuza buriya. Tumugogere. Buriya nanjye buriya duhuza ibitekerezo kuko nanjye buriya nari ndi kugatekereza. Urahasha ahubwo ako kantu ni ahubwo noneho umutipe ntabwo Azatanga gitumo kabisa. We Nyundo. Yo. Hari abakaritasi bambagere ku gakoma kanjye. Reka da. Ahubwo se kahiye. Sha cyahiye ahubwo reba mu nzu twakiguterekeye sinzi ahantu wari uri. Ubu se wari watinze he? Shana nabajijishije kugira ngo bibanze bigende. Ehe, weho kiri aho niho twakiguterekeye twakuze. Noneho mwana wowe Umva ko. Murezi ubu ngubu yaje buri gihe kunywa igikoma aza hano iwabo hano ku kabaraza kabo imbere rya dirishya. Ndakareba. Uruza rukunze kuba ari iyi ntebe hariya niyo anywera igikoma buri gihe. Noneho wowe ahubwo ahangaha neza tugiye kumubara neza. Ahubwo aha ntabwo ari buducike. Noneho ahubwo wowe urira urumva umutereka umurye kava urebe niba akicaye yicaye hariya noneho tumugwaho ntabwo ari buducike ako kantu ko tuba twamubaza. Kandi koko iyo avuye muri siporo niho anywera igikoma njye naramutunze Aha, cyane. ako kantu wowe wanamubaza wakintu noneho wowe sibyo bikora uko nguko ni niyo deal wakira. None reka mpite none amazi. Cyore cyore. Akizanira amazi ra. We Nyundo. Yo. Aha abakaritasi bangogereye mwana. Ubwo se urabigenza utera? Reka mbajijishemo amazi. Bagire ngo ni amazi naringiye kunywa. Reka da, ubwo se nubwo amazi rero biragenda bite? Baragenda cyangwa barakomeza gutegereza? Bamenya bari bugende. Nta kibazo. Abakaritasi bashaka kunywera igikoma ye baba we. N'inzara numva mfite. Ega amazi abishye we. Sha amazi nayo nanywa tu. We Nyundo. Amazi arananiye reka anywe agakoma tu. Nta kibazo reka ko ari wowe twagiteguriye nanjye ndimo ndambara Urabona ngo n'ubundi nigende. byagiye. Menya ari ubwoba nari mfite. Sha waba nari umuntu wararamukanye ukaba uri kwikanga ibidahari. Sha ndumva mfite ubwoba tu. Reka nzane agakoma. Karitasi bari bagiye kunywera igikoma. Hanze nkanywe njyenyine n'ubundi nsinzi. Banywera agakoma. Nze nkanywe. Reka anywe agakoma tu. Nta kibazo, reka ko ari wowe twagiteguriye, nanjye ndimo ndambara. Ndabona n'ubundi byagiye. Menya ari ubwoba nari mfite. Waba nari umuntu wararamukanye ukaba uri kwikanga ibidahari. Sha ndumva afite ubwoba tu. Reka nzane agakoma. Karitasi bari bagiye kunywera igikoma. Hanze nkanywe njyenyine n'ubundi nsinzi. Banywera agakoma. Nze nkanywe. Mbega igikoma we. Aha ni sawa kabisa, mbega igikoma. Nababuze ni ukuri kw'Imana. Dukwepa ngo ugiye gushaka ibyo ukora. Bazanira ibikombe se mu Ibikombe se ni mu tugiriye. Simwe mwagiye kukubona ku kimwe kikanagenda. Naye ku kimwe kikagenda mwana. Naye nababuze nagase. Reka mbwire. Aho nabere mbega igikoma. Igikoma. Kiryoshye kuba Ariko umuntu arabo. Oh ntabwo mubona Kumaho nta n'impamvu yo kumuha. Ariko Naye nababuze mwana. taradugiye baranjye nawe nta nakabariye. Wakabariye se uzi ko se ndi bugatera. Nawe rero ibyo bintu ntabwo ari neza nyine. Ashazana mwana w'inkoki. Mbega agakoma. Aha rero bateka agakoma kameze neza, nanjye buriya njye nkakunda kubi buriya nubwo mbona ubu. Kunda ko bigira. Ah nanjye nuko mwana. Mwana kuko tuza nawe uragira ngo unywe uko. Nta kibazo. Wewe n'ubundi ariko n'ubundi waba warahaze rero. Nibwo wari ugitangira se muri teremusi ntako bakubikiye n'ubundi, ariko n'ubundi buriya Arese sha. Aba bamusigiye mwana. Azana niwe. Salama salama rwose. Ah nyundo. Amakuru se? Salama nyundo. Amakuru yanyu. Sha nyine musanze nayo njye umutipe se yaje kubabona gute? Yarababwira ngo ari kubashaka ngo yababuze. Imitwe yoroheje. Uyu turaziranye mwana. Musangire ku gikoma. Ku gikoma imitwe twahereye kera dukina arayizi mwana. Igikoma buriya yatubaze. Yahoze ambwira ukuntu mwanyweye cya Aston none nawe n'icyo murakinyweye. Yari yarubumbye shaho. Ambwira ukuntu ngo aje kureba ngo arebe ko muza mukagisangira. Aston yaramukubwiye. Sha twaramuhemukiye. Shaka bacitse nyine ubwo turaza gusubira ahantu ugiye. Nari. Ibihe byiza. Oya. Kaba tumurengesheje. Aston se niyibuka ibyo twamukoreye. Kamaremo rero ugire tugere tuva aha ngaha dore. Hano ushaka umuhereza. Wapi ndamusigirije hajya ikombe. Asa yakora kwiyanguza ku mwana. Ati kamaremo. Adidi nturakare. Kuko Nta kibazo rero. Nta kibazo. Kuko wari ufite akababaro. Oya nta kababaro kabisa. Wagira ngo wapfushije. Ukuntu binshimishije kubera mu kinge ipfushije. Ubwo ayo maso ubwo yahindutse urutare. Oya nta kibazo buriya. Ntari bibi uba mwana. Cyari kugenda se sha yo mutaza. Nari cyari kugenda. Turamwemeje. Nagende iwabo turabizi. Apu genda cha. Hasi barakinyweye we. Yewe we, uburyo nawe se nabacenze buriya baje. Igikoma cyanjye we. Ye baba we cyari kiryoshye ute? Hola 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 bavandimwe, muntu wowe ukunda iyi Einstein TV ugahora ukurikirana ibiganiro byacu, komedi zacu, Wowe wayikunze, uramenye ntugende udakanze subscribe hasi kuri ako kantu gatukura. Nimba katari kaba umutuku cyangwa kakiri umutuku cyangwa umweru, kandaho ubundi gahinduka umukara, tujye tubana umunsi ku munsi. Kandi murakoze, Uwiteka abarinde.